Kurebamo ibiki? Ni bande baje kubareba? We ni ahantu wigeze uhostinga, habe n'ahantu hamwe. Jack nta hantu yahostinze. Hehe? Ntabwo wemeranya nawe ko ari Kari umuntu wese. Kamaro bashyiraga kuri afishi. Cyakora aho bakabyaga bajyaga guhostinga nawe wenda bakamupfushiriza, bakamushyira kuri afishi. Hano nofura mu rwa Rutabura. Kwa Rutabura. Ahantu mu kabari kagoswe. Ibyo bintu nabibonye bataginzeho ifoto ya Muyango, ntabwo bigeze batagingaho Kariya karasaze. Jackie. Bari bashyizeho ifoto Shyira ya hejuru. Muyango. Shaka shyira hejuru, shaka Muyango yakagenda. ntiyigeze avuga. Arangije yajya kuvuga iriya nyiga guhumba. Umva nkubwire, Yaka. Ngo ni Jackie. Si Ese tuzi. wahostinga? Oya, uriya aravuze ngo namwise imbwa nizo. Abasazi. Bivuze. Murahostinga. Uriyo. Wagiraga ngo wari ukuri munsi Tureke rubuga y'ikirenge n'inigege. kugendana. Yari Kamaro, ubu rero Ariko se, nta kikugendana. Yaka mwana. Byararangiye. Yaka. Yaka, mbabarira Aisha. ubwejo. Aisha. Ntabwo arimo ndavuga abandi, abo nibo tureshya. Yambwa yenda igihe bita Yaka, ariko ushaka nkubwire, kino gihugu ni cyiza koko. Buriya urabona nka cya gitutsi inzovu ntutse turi nk'ahantu bwite, namushyira mu mufuka nkamukubita inkoni 300. Yakubyaye, ariko afite abana mungana wenda cyangwa muzanangana. Umushyize hanze ngo umubona ngo nk'umugore, ngo birirwa bagira gute na gute. Iriya mvugo ngo yo kumukomba mu kibuno ntabwo ari imvugo y'abakobwa, mwana. Ntabwo Iriya ni ari imvugo nyandagazi. y'abakobwa, Rero ni ngo babaye intebe imvugo muyihagararaho. Ni imvugo y'abamayibobo, ni imvugo y'indaya, ariko uretse ko indaya ari nazo zayo. Uba wishyize hanze, ni ubuhe butumwa wamuha wowe? Jackie se? Oya, bamujyane iwawa cyangwa Igitagata. Bamujyane iwawa cyangwa Igitagata, nibwo yagaruka yarahindutse. Ngo ni umusazi, abasazi bagendera ahubwo yikomeza kwishyiramo mama buryohe cyangwa papa buryohe. Bari uriya mu mama n'uriya mu papa nta kibazo bafite. Abana babaye igihomora barabajugunya, kandi buriya yaramutse anarebye neza, papa buryohe cyangwa mama buryohe baragufashije. Wa mugore we, icare wige rero, witangira kubazamuraho urutugu. Ndazi zisigaye zisora se? Zirasora. None Ntabwo mama zisora. Metresse ko atari kujya gusoresha se? Inde? Mama Metresse. Eh. Aisha isigaye yitwa mama Metresse. Mama Metresse ni uwuhe? Yaraga ari njye Jackie. Mama Jackie. Metresse ko atari kujya gusoresha ngo turebe ibyo ari Jackie akajya kuvugira abahosta batamwitaye. Ubwo yishinze amacizari, arayishinze ngo bagiye Ngaho mpayo kubana. wapanze nta Nawe kibazo. amaze gukuramo ibyo akuramo. Mpayo watekereje. Urumva uhaze impeta uhise uyijugunya. Nyuma nigeze kubona ngo barasubiranye, ntimwasubiranye. Uzi impamvu ugomba kubaho gutyo? Niko abakobwa mukunda abagabo bubatse mugomba kubaho. Wowe ntubakunda? Njye ntabwo nkunda abagabo bubatse. Sha, njye ntabwo nkunda abagabo bubatse pe, kuko umugabo yubatse muraryoshya, mukaryoshya, mukaryoshya, mukajya Igisenyi, mukajya he, mukajya kuri Muhazi, mukajya ahantu hose mushaka, ariko nyuma agatekereza famille ye. Akimara gutekereza famille ajya he? Baby, ndatashye, bye. Niko uba ugomba kubaho. Iyo depression ukayirwana na hamwe wikuramo impeta wowe ukayijugunya. Icyatsi. Ari nka nijoro. Wale nankubita kugera mu gitondo. Aya, ariko ushobora kuvugira amahane nawe. Ntabwo kugera mu gitondo. Ushobora kugira amahane. Ntabwo rwo kujya kuri toilette. Ntabwo wamuha uruhushya rwo kujya kuri toilette? Noneho uri nk'umugabo nka nzovu, uri kumva? Bimwe by'abakobwa nyine duharaye, ukankundira, ukankunda, ngiye nkagukundira amafaranga yawe. Urasa nka nzovu ungana nkawe. Yes, reka nizere ko umeze neza udukurikirana umunsi ku munsi, wakoze subscribe no gushimira cyane nawe utarayikora. Uyu ni umwanya kugira ngo uyikore, ujye ubasha gukurikira ibiganiro byacu bigiye bitandukanye. Ni Nyamabondo TV, ni Sawasawa Show. Na trending. Na trending. Tuba turi kumwe na Nyamabondo. Nyamabondo murabizi ko agira petit coup. Nyamabondo, ntabwo uzi ko wicaranye n'umukobwa? Ni umusilamu, ari mu gifungo. Eh? Ari mu gifungo, ni umusilamu, no kujya iminsi yishe. Niyo mpamvu atemerewe kurya. Vugisha ukuri. Yego, ndi kumwe na Aisha, jye murabizi ndi Kiroso, ndi kumwe na Aisha ndetse na Nyamabondo. Ariko Nyamabo, watangiye ukagira urukundo rw'abakobwa ko wamubyaye. Mugari. Ese niwe wa mbere? Uzi ko njyewe mfite abana murangiza abakobwa barindwi. Abakobwa barindwi? Mm. Nyamabondo, ufite imyaka ingahe batari ba 40. 40? Njyewe ngize n'5, mfite umwana wanjye mukuru afite imyaka 6. Nari mvuye mu rugo nyweye agakoma, ariko kakanshizemo. Eh? Numvaga ndimo ndapfa. Wari upfuye ubwo ngubwo? Ngaho reba ukuntu ungana n'ukuntu wari upfuye. Meze neza, nta kibazo Wari mfite. upfuye. Ye, reka tubasuhuze kandi tubahe n'ikaze nanone. Tugiye kuba kubita show ziba zigiye zitandukanye zo muri iyi mihanda, turaganira ku byinshi bigiye bitandukanye. Nyamabondo, appétit nubwo byashize. Agira tete ntaryoherwa. Ayi, byagenze neza ku munsi w'irayidi. Byagenze neza, inshallah. Ibi bintu rero, abakobwa muri iyi minsi bo muri iyi mihanda barasaze. Barabiharaye. Barabiharaye gusara. Oya, ariko Bamara gusara bakaza bakarira. Buriya bintu nabirambiwe. Ibiki byo kurira se? Nase nyanarize? Wowe ntabwo warize. Njye ntabwo ndi Jack. Ariko Mariya mugenzi wawe sinayabona, ahubwo yarize. muzantere nanjye, muzandanire ahantu batera inshinge zituma amarira aza. Najya kuziteza nka 300. Inshinge. Amafaranga yo sinayabura. Izo nshinge wallahi najya kuziteza nka 300. Nese ubona impamvu Jack aba ari kurira ari iyihe? Nuko abahaza. Ukabahaze ari no mu nyungu y'ibyo yakoze. Nyamama niwe ubivuze ngo yabonye Jack ari kurira. Oya, ariko nanjye namubonye Nshimira ari papa kurira, Buryohe wamubyarutse. Ngasaba imbabazi. Yamubyarutse kera mama Buryohe, buriya mukunda kubi. Yamubyarutse Ngo yamubyarutse. kera. Yamubyarutse. Nabonye Jack yagiye kuri GB Rwanda kwa Big Man, ari kuvuga ngo mama Buryohe ngo ni indyarya, ni ibiki n'ibiki, nanone ari kuvuga. Nta ndyarya imurimo, icyana cy'igihomora barakijugunya. Icyana cy'igihomora barakijugunya. Mama Buryohe ikosa yakoze ni Ese irihera? harimo indyarya gute? Dore Reba umbwire. kwifata. Mama Reba, Buryohe. Papa Buryohe, itonde nkubwire nyamabo. Iyi mbwira. Papa Buryohe si nkaho yari papa we. Cyane. Mama Buryohe si nkaho yari mama we. Yari umuryango we. Kwanza bari umuryango. Reba kwifata, kubahuka Kenisi akamugira kuri, akamubwira ngo ameze nk'abagore, afite abana bangana wenda nk'abo papa Buryohe afite cyangwa mama Buryohe afite. Ese uba wumva wowe uri inyuma azakubaha? We papa we mwahuriye imihanda, noneho utamubyaye, uba wumva azakubaha? Ariko njyewe mbona ikibazo atari Jack n'imbere y'Imana. Ikibazo ubona kiva he, nyamabo? Njyewe ntabwo rwose Jack nta n'ikibazo namugiraho. Ikibazo ni Ikibazo? Nitwe tubana nabo muri sosiyete. Aba platform cyangwa aba Cyane. Niba Murangira Beats yari dogiteri, yaravuze ngo umuntu uzaza uha platform umuntu agasara niwe bizaza bireba. Umuntu akagira ati Ah, akasaba kwisarisha niwe bizaba bireba. Ubundi siyo tuvugisha ukuri, niba umuyobozi akugiriye inama ubwa mbere, ubwa kabiri, ubwa gatatu, kuki twebwe tutumva? Wa mugani. Urumva rero ikibazo ntabwo ari Jack. Oya, ariko Jackie we ubwe yivugira ko ari umugore w'abayobozi. Abaye abayobozi. Yivugira ko impamvu batamufunga ari umugore Ah, w'abayobozi. wejya kukokera irangegera se? Oya, ntabwo ari Ubwo umuyobozi utazi ukokera. ubwenge ajya muri irangegera ni uwaye? Oya, si ukokera. Jackie we yivugira ko ari umugore w'abayobozi, ariyo mpamvu atafungwa. Nta muntu utafungwa we. Mana we, Nubwo igihe ariko kitaragera. Nyagasani we. Nyamabo, ni iki cyakubabaje mu magambo Jackie yavuze kuri Kenisi? Oya, gutuka umushoramari, gutuka umukire ufite ikipe, nubwo naragize ubwo bakakwitabira umupira, aribo ruvuga ngo bafashe Bakabitsemo. Bamubwire Kenisi azi ubwenge. Yabonye n'ubundi ari buryo atatu bwo kubyara neza nijoro. Aravuga ati rero ati n'ubundi tereka mbyihorere, ariko nanone Mbese abakinnyi be ntibahabona? Kenisi aba muri komite nyobozi nijoro abakinnyi ya be federasiyo y'umupira wo mu Rwanda. Kuki bagiye gufata icyemezo adahari? Aho hari ikibazo. Ikindi, Kenisi hariya bamuhohoteye. Federasiyo ari Rayon Sport ntabwo yayibikora, kuko uribuka igihe yigeze kugirana ikibazo na Gasogi, niba ari Gasogi icyo gihe, oya, yerekeye ikibazo n'Intare. Umukino bawusubiramo, Rayon Sport irawutsinda. Ni ukuvuga ngo rero rimwe na rimwe bari kureba ku mpande zose. Ariko uraza Kenisi nta kintu gitanga muri federasiyo, bakavuga ati n'ubu arya wenyine. Aha byaba ari igiti yaba irimo. Oya, nta giti. Uriya ngo iyo uri umukire cyangwa uri umuyobozi mu kintu runaka, ukaba uri ingona, nta serivisi n'imwe wapfa guhabwa. Ntuzi abafashamyumvire se? None se Iyo uri umufashamyumvire se urakoropa? Wa mugani. Ni iki cyakubabaje Jackie yavuze nabi kuri Kenya? Oya, kuriya mwese umutinganyi cyangwa kumukomba mu nnyo, simvuga iyo. Simvuga ibereye umwari w'umugore w'umukobwa. Simvuga ibereye umuntu waterewe ivi. Ni ukuvuga ngo Jackie yakoze amabara. Yarariterewe, ariko impeta yikuriramo, ayijugunya muri wese, ubwo impeta yayikuriyemo. Ubwo rero nuko bimeze. Kenisi amushubije nawe yaba ari nkawe. Kenisi ni umuntu w'umugabo mukuru, man, w'umupapa, sibyo? Yego. Uzi buri Kenisi ntafite umwavoka. Ahubwo se Ntafite abavoka. Ahubwo se yajya kuvugana na Jackie gute? Uriya bahuje urwego. Tureke no kuba ari wenda no muri komite nyobozi, sibyo? Uriya ni umupapa. Sibyo? Uriya ni umukobwa, nta mwana agira, ntawe aratumurikira, ntawe tuzi, sibyo? Ariko KNC cyo kubaha. Ese ubundi ni gute wirirwa wiriza imbere ya kamera ngo abantu bagukunde, ngo wahindutse, kandi ugaruka ukabereka ikinyabupfura cyawe gike? Ayo marira yawe niyo azatuma abantu bagukunda, bakubabarira. Ari abarimo barasigana. Naravuze ngo ni imbwa uriyo nyine. Inde w'imbwa? Ngo nzovu sha. Nzovu. Ngo naravuze ngo ni imbwa niyo nyine. Umuntu w'umupapa. Wahese nyina birirwa bamusabisha adahari ari umusitari. Nyina birirwa bamusabisha adahari si umusitari. Oya Jackie, gukosa ko warakosheje, wikitwaza ngo uri umusazi, nta musazi ukurimo. Ese Jackie mubona ari umuhosta koko? Umuhosta wa he? Umuhosta wa he? Yaba ari we Muyango. Ibyo ntiyigeze ajya hariya ngo navuze. avuge. Muyango ntiyigeze ajya hariya Muyango ngo kwanza avuge ibyo ngo bintu nabibonye bataginzeho ifoto ya Muyango, sibyo? Ibyo bintu nabibonye bataginzeho ifoto ya Biriya Muyango. Biriya ni imbwa, ibyo navuze niyo. Ibyo bintu nabibonye bataginzeho ifoto ya Muyango, ntabwo bigeze batagingaho Kariya karasaze. Jackie. Bari bashyizeho ifoto Shyira ya hejuru Muyango. sha, shyira hejuru sha. Muyango Yakagema. ntiyigeze avuga. Arangije yajya kuvuga iriya nyiga guhuha Umva nkubwire yaka. ngo ni Jackie. Si Ese tuzi- wowe hostinga? Oya, uriya aravuze ngo namwise imbwa nizo. Abasazi Bivuze. muri hostinga. Uriyo. Wagiraga ngo wari ukuri munsi Kureka rubuga y'ikirenge n'inigege. kugendana yari Kamaro, ubu rero Ariko se nta kikugendana. Yaka mwana. Byararangiye. Yaka. Yaka, mbabarira umva Aisha, hejuru. Aisha, I love you. Va hejuru w'amahembe. Akunda you. Va hejuru wanguye. Karame kabiri. Oya, tugiye gusoza. Kumva. Nsigaje kubona n'agafanta gakonje. Uwamugendanaga akamurira, akamunywera. Wowe niba ushaka kundongora singifite Kamaro. se. Nabwo bakaba ari bande bamubona? Indaya za Cosmos, Imana imbabarire. Indaya za Cosmos, kuko nta zina zigira nuko nzivuze. Indaya za Cosmos, abasinzi ba Cosmos, nibo bantu bakubonaga. Ahandi hantu mwajyaga guhostinga ni muri Bahawuzi, kandi si wowe wabaga ugiye guhostinga. Batamuriza yirukanye Kamaro kubera kumunywera inzoga, ntimuzane n'abakiriya. Mukazana ubunajuwa ngo muri abantu ngo barenze, ngo baraza babarebamo ibiki? Ni bande baje kubareba? We nta hantu wigeze uhostinga, habe n'ahantu hamwe. Jack nta hantu yahostinze. Hehe hari? Ntabwo wemeranya nawe ko ari Kari umuhosta. Kamaro bashyiraga kuri afishi. Cyakora aho bakabyaga bajyaga guhostinga nawe wenda bakamupfushiriza, bakamushyira kuri afishi. Hano nofura mu rwa Rutabura. Kwa Rutabura. Ahantu mu kabari kagoswe. Kwa Rutabura kandi. Rwa Rutabura, ruguru y'agasoko, nimba ari ruguru y'agasoko, ahantu mu kabari kagoswe gaciriritse, inzoga iguramo 1000. We yahostingaga Jack. Mana we, ahantu bafungaga polisi ikaza gukomanga. Sérieux? Niho hantu cyakora yahostingaga, wallahi. Nase uri n'umuhosta? Ntabwo ari ba Kamara bamujyanye. Ko yagize Ariko ni umuhosta wahe? Ko yagize Ari kwishyira kwidekarara. mu ijwi ry'abahosta kandi atari umuhosta. Ko yagize Hari kwidekarara. ahantu wari wamuhora kuri afishi wowe? Yagize kwidekarara avuga ngo arasambana. Ngo nimbere ngo muzagire. Oya. Ejo bundi yaravuze muri iyo video ngo hari igihe ngo nigize ngo kubaho ngo nsambana bakampa amafaranga, bararize. Se warabiretse, mada? Warabiretse? Urara muri suka, warabiretse? Hehe? Auzubillahi. Arara he? Urara muri suka, warabiretse? Suka ni hehe? Ni amahoro, arahazi. Eh? Arahazi seta Ariko Jack rero ku minsi y'abagore. yashize yararwaye. Ahubwo impamvu Abantu ari kuvugira bamusengera, abantu bagira gute? Iyo ni depression yari arwaye. Yari arwaye amafaranga y'abadiaspora, hari ikindi? Nta kindi yari arwaye. Ubwo yari akeneye gusabiriza, nta bindi. Ariko ubu nanjye nzarwara iminsi 5 umusare. Eh? Nzarwara Wowe nta nigira wasara. Imana mbicishe kuri kamera. Wowe ntabwo nta wakureba kuko usa Ikibazo wowe nabi. wabivugisha ukuri. Oya, nasa nabi ni Oya. agakara. Ahubwo njye nabivugira. Nawe ushobora ukuntu witukuza. Shanjye sinakitukuza pe. Kandi nyamabo. Dore ko niyo narara muri pisine ya Yitukuza. Mukoro. Ntabwo ari muri iyi mpande zari umuntu muzima uba utaritukuje, nawe niyitukuje. Oya. Asa nka Bobo, nibura apfa kugukunda. Bobo Kelly uzamfasha nindwara. Ariko Bobo karanita. Ese ko Bobo narara no muri kubona Bobo pisine ya atarakugeraho Mukorogo njye n'umwana. ntanacyo. Niyo wagira ute? Niyo narara no muri pisine ya Mukorogo njye sinanacyo, ahubwo sha biranabahira gucya kwayo. Reka reka. Ariko kuki uvugisha ukuri Sha kose? birabahira pe. Menya umunsi wa gatatu nkibona yanjye nahita mbabwira ati ntabwo ndwaye. Sérieux? Ariko nyagasani, nimba harya babita abagenzacyaha bareba icyaha Jackie yakoze kigenze nk'uko natwe baduhana ko Ntabwo abagenzacyaha reka ntabwo ntitwongere kubikora. Oya, ko baduhana sitwongera kubikora. Jackie amaze kubikora inshuro zingahe? Ari hahera dusuzugura avuga ngo ni umugore w'abayobozi. Muri iyi minsi rero turabireba ko ari umugore w'abayobozi. Ntabwo byemera ko ari we se. Ndabyemera mwoka byarama. Ntabwo wabibonye ko abona yakamwirukana ko yatamukoresha icyaha? Yageze hasi. Oya, ndavuga Aisha abonye yakaramwirukana kugira ngo atamukoresha icyaha. Kuko nibo bigeze kubafungana. Ngo yankozeho. Yari yagukoze ku ikariso barya. Yaragarutse. Oya, ntabwo yankoze ku ikariso. Ninde yasomye ku ikariso? Oya, ntabwo yankoze ku ikariso. Nuko umunyamakuru ako mana. Ariko nyine barabahannye birarangira. Birarangira. Nyuma y'uko baduhannye, Jack amajije kujya muri RIB inshuro zingahe bamurekura? Amajije kujya muri RIB inshuro zingahe bamurekura? Ese ubona Jack niba atari umuhozi utari iki? Sha, harya ni ukuvuga ngo iki? Harya bariya bicuruza babita ngo iki? Indaya. Indaya, kuko nta kundi kuntu nabivuga ngo indangamirwa ni korari. Oya, ni itorero ry'igihugu. Barabitwiyamye. Itorero ry'igihugu. Ubwo rero ni indaya. Ni indaya. Mba mbona ariyo. Ahubwo impamvu ari kuvugira abahosta bamuhiseta. Bamuhiseta. Nose ubwo Kamaro ni umuhiseta. Kamaro ariko mana we, ariko mana. Yajya avuga ngo yahostinganaga ngo naba Kamaro, ngo naba Ntabwo yahostingaga. Impamvu na bariya basare bamubona bakamusuhuza nuko bamuzi nyine gutya ku ma YouTube channel, nuko bamuzi nyine tu. Agenda akabipanga akaza akabasuhuza nabo bakamusuhuza, nta kindi. Nta kindi bamuca amande. Ni ukuvuga ngo nta kintu kimurimo. Nta kindi. Rero yitangira kwitwaza ngo ni umusazi, kuko ubu nanjye ntabwo muzi nimba ndi muzima cyangwa narasaze. Mbese murabizi? Ibipapuro byanjye byo kwa muganga se ngiye byari byasohoka. Ariko bite? Umuntu azajya akora ikosa narangiza yitwaze ngo ni umusazi. Ni umusazi se byanditse. Hari impapuro zo kwa muganga bari bamuha. Abasazi babindera. Abasazi babindera sha, ntabwo abasazi baza kuri kamera. Ibyo se ni ukuvuga nanjye ubwo narasaze. Ubwo nanjye narasaze kuko ndi kuvuga ibi bintu ubwo nanjye narasaze. Akuramo imyenda. Kare Kasara ntakuremo imyenda. Nyine akuramo imyenda tukurunguruke. Kasara ntitumubone ari mu muhanda yambaye ubusa wa mugani wa Nyamabongo. Kuramo imyenda tukurunguruke tubone ko wasaze. Azayikuremo. Umuntu avuga ikimusanzwe ku mutima. Iyo video ya yuriya ngo nindera harya uriya papa bamwita ngo iki? Papa buryohe. Kensi. Uri kumva? Kensi fura iwacu. Yego. Iriya video ngenda yizi hashize nk'amezi nk'abiri cyangwa nk'atatu. Iyo video ngiye nyibonye bataga inzoni ifoto ya Muyango man. Uri kumva? Muyango ntiyagira icyo avuga, akajya avuga ati ngiye byanantunguye sinzi ibyo bari kuvuga ibiki n'ibiki. Katigize avuga. Ubu ngubu muri iyi minsi itatu nibwo wibutse kuvuga. Ubu se dusanze Jackie ari umuvugizi w'abahostara. Wasanga ari umuvugizi w'abahostara tukaba tutabizi. Sha, nta n'uzi umwe wari umuvugizi wabo yasabye imbabazi. Ubuhe? Wa mutipe niba yitwa nde? Wigeze wahereye aho wabwira Kenesi yaravuze ati mbabarira ko narasuku iwacu bandeze siko nagize gute. Ibyo bazashyiraho na komite y'indaya. Sinzi komite y'indaya nayo iriho. Wese yabura. Ndazi zisigaye zisora se? Zirasora. None mama Metresse katari kujya gusoresha se? Inde? Mama Metresse. Aisha isigaye yitwa Mama Metresse. Mama Metresse ni uwuhe? Yaraga ari nje Jack. Mama Metresse katari kujya gusoresha ngo turebe ibyari. Akajya kuvugira abahosta batamwitaye. Ubu se kuri mu mazi abira ninde uri kuyagukura? Ariko we yagiye gusaba imbabazi, ariko umuntu amanika agati yicaye akamanura agahaguruka. Yagiye gusaba imbabazi yanarize rwose. Ariya marira arayahorana, ariko mana nanjye ngiye kuzashaka ikintu kizajya gituma nza kuri kamera nkarira. Ariko n'ubu yarize. N'ubu ntago warira ngo byemere kuko ayo marira bava ko ari ay'ingona. Ntabwo ari ingona zirarira. Uzi ko yararize we. Ntago yarira. Uzi ko yararize. Ariko mana we. Sha Jack bitangira kwishyiramo ko uri umusazi, ntabwo uri umusazi. Kandi umusazi asara icyo asangamo. Nyamabona biterwa n'iki wowe? Ni umurengwe. Ni umurengwe n'ubu wabimuteye. Ni umurengwe no kwigira ngo ni abasitari. Udafite umurengwe wabivuga mwana. Nta bubarimo. Ntabwo. Abo ni ababangoza ngo mubone ibiceri ngo nabo bibonere views. Bikagaruka kuri mwe mwese. Nyamabo wowe ni ubuhe butumwa watanga nko ubugenda ubona kuri wenda yihangane nshake kumuvugaho n'ubundi niwe uba wishyize hanze, n'ubuhe butumwa wamuha wowe? Jackie se? We yaba mujyane wawe cyangwa igitagata. Bamujyane wawe cyangwa igitagata nibwo yagaruka yarahindutse. Ngo ni umusazi, abasazi bagendera ahubwo yikomeza kwishyiramo mama buryohe cyangwa papa buryohe. Bari uriya mu mama n'uriya mu papa nta kibazo bafite. Abana babaye igihomora barabajugunya. Kandi buriya yaramutse anarebye neza, papa buryohe cyangwa mama buryohe, baragufashije wa mugore we. Icare wige rero, witangira kubazamuraho urutugu. Nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi. Ntabwo bibaho. Ahubwo ni umurenge utangiye kwibonana, wakwereka urwaye ukuntu birirwaga bameze. Ariko amakuru mfite cyangwa ibyo nigeze kumva ko Jackie burya ngo atarozwa, ahubwo ngo nimba ari depression, sinzi ibyo yavuze ngo yari arwaye ibindi, ariko Uriya mugabo wamutereye ivi yari yifitiye umugore n'umwana, si yogosha hano mu mujyi, njye mu mbazi baba hano kuri 40. Wari ubizi ujye mu Yifitiye umugore n'umwana. Wambaye nk'200,000 se mabuja? Niko ujye mu Karame. Wari ubizi? Kuki? Ngo uriya mugabo ngo watereye ivi Jackie ngo afite umugore hari i Nyamirambo ngo Simbizi ibyo ngibyo, nabimenye ya. N'umwana, ni umukwaferi mu mujyi. Eh? Ibyo byo birazi, uri kumva? Yifitiye umugore n'umwana, si n'umwe ni na babiri, si n'ubwa mbere ibyo bintu mbivuga. Oya se. Uri kumva? Ubwo yishinze amacizari, arayishinze ngo bagiye Ngaho mpayo kubana. Wapanze nta Nawe kibazo. amaze gukuramo ibyo akuramo. Mpayo watekereje. Urumva uhaze impeta uhise uyijugunya. Yego. Nyuma nigeze kubona ngo barasubiranye, ntimwasubiranye. Uzi impamvu ugomba kubaho gutyo? Niko abakobwa mukunda abagabo bubatse mugomba kubaho. Wowe ntubakunda? Njye ntabwo nkunda abagabo bubatse. Sha, njye ntabwo nkunda abagabo bubatse pe, kuko umugabo yubatse muraryoshya, mukaryoshya, mukaryoshya, mukajya i Gisenyi, mukajya he, mukajya kuri Muhazi, mukajya ahantu hose mushaka, ariko nyuma agatekereza famille ye. Akimara gutekereza famille ajya he? "Baby, ndatashye, bye." Niko uba ugomba kubaho. Iyo depression ukayirwana na hamwe wikuramo impeta wowe ukayijugunya. Icyatumye Jack akuramo impeta akayijugunya Hakozwe umwanzuro wo gufata impeta ngo nkuyemo ndajugunye, uretse ko nayo barayanyambika nziyambika. Uzi gufata umwanzuro wo gukuramo impeta ngo nkuyemo ndajugunye? Ariko iyi Impeta ntabwo niyo wiyambitse. Ayi. Izo Ntabwo tutariyivaga mu magambo n'iki n'iki. Ayi, ntabwo urashaka umugabo byibura akakwirukana? Sha, wapi pe, wallahi wapi. Ni kuriya gusa wigendera ukagaruka. Sha, wapi pe. Nzi ko ugiye gushaka umugabo. Wapi, Wowe wowe wapi. Nta ko mudashobotse mwashakanye. Njyewe? Ii. Aisha ni inshuti yanjye. Hari umuntu wambaye amakuru ngo yinjiye umugore w'inzobe sha, ngo niba ari hehe ngo ufite akabari sha. Akabari. Ngo Hariya hirya wakira. Ni heza ngo shaka, ariko uwo mugore ni mwiza. Umuntu yacekeje Ntabwo buriya kandi Kiroso- yakabimbwiye. Oya, ariko buriya Kiroso yikundira taille zijyanye n'izindi. Reka arambwira ati Kiroso yinjiye umugore wa danje hariya hirya. Cyangwa urareba ukabona Kiroso yanyemera, have. Ntabwo uryoshye. Have. Oya. Yikundira utwana Nyamabu, tuna- njyewe jya umvanaho inzobe zawe. Wumvise Nyamabu? Ntukazane ibyo urimo urambeshyera ngo ibyo Bafashe ngibyo umwana bigize. uramureze Kiroso. Yego. Kari uko ababyeyi buriya banagira ibibazo n'ibindi. Ufashe umwana uramureze, umushyize mu muryango, wumvishe ibibazo byiwe, wumvishe ko ababyeyi be bamutaye, utazi n'igitumye bamuta, umushyize mu muryango, umwakiriye nk'umwana, arangije atangiye kukuzanaho urutugu, kuzamuraho ibere ngo ryabaye inzobe. Ariko we mama buryo nawe ndakwizeye kandi ndanagukunda, mwa. Mama buryo aratwika Ibyo papa. wakoze yarabyo, ibyo wakoze Imana izabiguhembere, ibyo iyo ngiyo ikugaya Imana izabiguhanira ubwo ngubwo. Ariko ayi kuba uri kuvuga kuri Jackie gutyo ni uko ibyo aba yavuze bitari byo, cyangwa hari ikindi kibazo Buriya reka mufitanye? nkubwire njyewe igitumye mubwira gutyo. Kenisi ni umuntu w'umubyeyi, sibyo? Ari nacyo narindi kubwira papa buryohe cyangwa mama buryohe. Kenisi ni umuntu w'umubyeyi, ni umuntu w'umuyobozi, ndetse tureke wenda no kuba ari n'umuyobozi, kuba utamwubahiye ko ari n'umubyeyi ukajya kumushyira hanze, byo byonyine ntiyakubyaye, ariko afite abana mungana wenda cyangwa muzanangana. Umushyize hanze ngo umubona ngo nk'umugore, ngo birirwa bagira gute na gute. Iriya mvugo ngo yo kumukomba mu kibuno ntabwo ari imvugo y'abakobwa, mwana. Ntabwo Iriya ni ari imvugo nyandagazi. y'abakobwa, Rero ni ngo babaye intebe imvugo muyihagararaho. Ni imvugo y'abamayibobo, ni imvugo y'indaya. Ariko uretse ko indaya ari nazo zanyu, uretse ko indaya ari nazo zabo, nizo zanyu kabisa. Uba uri kugenda wiyerekana uko uri, ntabwo we wakihisha ukuri ngo n'umutima wawe ubihishe. Nta kuntu rero yari kuzajya kubaha papa buryohe. Babahaye intebe bayibahaye intebe muyihagararaho. Oya. Ubwo bivuze Oya, ngo ahubwo imbwa yihunguye ivumbi yicara ku ntebe, ariko Ubutumwa umwana uhaza aramena. Ubutumwa waha Jackie nabona iki kiganiro ni ubuhe wowe? Nakomerezaho cyangwa asaba imbabazi, kandi n'ibyo ngibyo uri kwigira ngo uri umugore w'abayobozi, aho usike habari iki gihugu ndagukomeje, hano ni mu Rwanda. Hano ni mu Rwanda, si muri Congo. Ko bagiye guhostinga muri Congo ngo ya Bahawuzi, bajyanye ngo n'abandi bantu abakongomani babakubitirayo. Yabaho. Nanjye mama guhindagana nari nagiye. Oya. Abakongomani Nyamara ayo makuru utari ufite wayumvise? Ntabwo neza sha, bano kuko barara mu muhanda. Sha, abakongomani barabatimbura. Ngo mwajya nawe wari uhari? Nanjye nari ndi. Umva se, Jack niwe wagiye guhostinga muri Congo? Ntabwo ariwe wagiye guhostinga, yaraherekeje abamansuzi baho. Ajyayo, agiyeyo ngayo nguko nyine bazanayo ibintu byo kwigira abageng, ibintu byo kwigira abantu ba danje abatari Ko ndeba kuri BNB FM bongeye bampamagaye. Bazana umunwa, barangije bamva abakongomani. Narababwiye mwanga kumva, izi mbwa zigira abasitari batari nazo mwambwa mwe. Abo mvuga ni babiri, ni Yaka na Nzovu. Ntabwo arimo ndavuga abandi, abo nibo tureshya. Ya mbwa yindi igihe bita Yaka. Ariko ushaka kubwira kino gihugu ni cyiza koko. Buriya urabona nka cya gitutsi Nzovu ntutse, turi nk'ahantu bwite, namushyira mu mufuka nkamukubita inkoni 300, kandi ntabwo yananira. Ntabwo yananira. Wazagasanze Sodoma. We ntabwo namuzaga Sodoma, n'ubundi nawe ntariho. Urabona arimo guhumekera ku gihaha cye. Kwemeza Oya, iriya oya, ngagiye. Uri kumva? Uzagende wowe ugiye kwisurira umubyeyi. Agiye kureba. Urabona nka kuriya anotse nyine kuriya ku babyeyi bombi. Nta muntu kuriya nyine turi nk'ahantu heza. Namukubita iminsi 3. Mufite. Mufite. Buriya nka Nzovu ari nk'umugabo wanjye, tukagirana bifu turi mu nzu ari nka nijoro. Bale namukubita kugera mu gitondo. Aya, ariko ushobora kuvugira amahane nawe. Ntabwo kugera mu gitondo, Ushobora kuvugira amahane. uruhushya rwo kujya kuri toilette. Ntabwo wamuha uruhushya rwo kujya kuri toilette. Noneho uri nk'umugabo nka Nzovu, uri kumva bimwe by'abakobwa nyine duharaye, ukankunda ngiye nkagukundira amafaranga yawe. Ungana nkawe. Naguha itegeko ryo kujya ujya kuri toilette umbajije. Ujya gutembera ahantu mbaje, kandi bicara ari ibyawe ndi. Nakaritura mu kazi. Mu kazi se yabagira akaye, kandi naba ndi kurya yo yakoreye. Namuritura nkirengera ingaruka. Oya, sinka yakaburiya nayo igiye kumukubita urushyi. Yakari kumwe icyuma none arasa. Babana n'umunzani imbere. Oya, ntago yaza. None se shaka rero ugugeze ku cyuma wanjye gerawe. Nazana kiriya cyuma hano mbabarira. Ni icyuma nyacyuma se? Kandi icyo ari kunywa. Cyuma koko. Cyana na leta sara imodoka ziramugonga. Imodoka ziramugonga. Narababwiye mwanga kumva rero. Iminota irimo ntiyagezera. Izina ryawe. Yageze ariko Nyamabo. Aisha wakunana nawe. Cyane si umuntu uza ntagifite. Ntagifite ikintu yabasabwa ni bitatu gusa, ni ukunyubaha no kunkunda nta bindi. Nazo ngiye Kaisha namuhahira namwitaho. Nyamabo ntamukunda. Cyane bya bindi bavuga ngo urukundo rujyaho. Saba rero ndabakunda, Imana ibahe umugisha n'akagaruka cawu cawu. Nyamabo ngo baragiye nyine. Ubu nagiye ngere kurangiye nagira nk'abantuza. Abafatiyeho. Karimo neza. Reka turi kugana ku musozo w'ikiganiro. Ako kantu kaje ntugate. Turimo tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu. Uze kuri ikigoryi umuntu wangura ibirayi nagufotora. Yaje yarakaye. Uranafunze. Arambwira ati jewe ndashaka yuko mbwira uriya mukobwa. Tekereza nka kariya kabongo nikaza kurya ibirayi iwanjye. Nikagira aho kaba. Karame. Ajya kuri YouTube akarira, bakamugirira impuhwe bakavuga ati uyu ni umukobwa nyamukobwa, ariko ubwo so namufotora kandi ndumureba ko channel yanjye areshya gutyo, yanakorwa muri televiziyo yanjye umuvuna muhita. Rega ariko nibyavuze nibyo ubuhosta n'ubura arigeze ngo ni irya nyoko. Umuntu nimba mpostinze kiroso cyangwa hostinze bakaswera umvise ukuntu karutse ku babyeyi bombi karakavuna muhita. Noneho uri umukobwa uzi ko buriya nta muntu ndeba kakantu kakuriye nagashyira mu mufuka ushaka gukubita iminsi 3 nkazakazitura nta muntu ndeba kakantu kakura ku babyeyi bombi nakaritura n'ubu gutya gutya kakongeye nagakubita ushaka kagata inyuma y'umuhanda. Wallahi barakwegera. Ceceka nkasaza ariko wambuka kangasaza. Barakwegera mukagira gute mugasangira. We nagukubita iminsi 3 wanjye gerawe. Niyo mpamvu uterese. None rero uruzingo rwazamu nkabazingazinga na mwese nkabajugunya inyuma. Ntawe mvuze nta n'uwantunze urutoki. Nubwo baba ari amasileyi barenze bigize ibiki n'ibiki baripusha turabizi. Mvuze ngo nawe natunze urutoki. Mbese niyarutse ku babyeyi bombi. Nawe navuzeho. Yego. Njye ariko ubundi se njyewe uzi ko ibirenge bijya birangira. Nawe watunze utoki nta n'uwo wavuze. Nta n'uwo navuze. Ubwo rero uwo nguwo uri kuvuga ngo Cyane ndetse ko bintunze ko ntasabiriza. KNC yemerewe kuvuga ko ni umunyamakuru. Yego. Ibyo yavuga byose Ibyo kuko abona. nta bitutsi nyandagazi birimo. Ibyo Ndakwiyamye, abona hano turi mu kabari. kandi umuntu Iyi mbuga sinayishyira kuri channel yanjye. Wabyumvishe? Yikoreshe cyangwa uyihorere. Ndabibabwiye ngiye ibiremwa Iyo byose. bakurebera iki? Ntawe navuze, nta n'uwo natunze urutoki. Uzi ko ahostinga wese. Atunga umunwa mu mabyi. Kwanza nanjye ndahostinga, ubwo nanjye ndi Nawe uri indaya. Ubwo nanjye Akarapfure ndi. wakariye wanjye rero rwirukanka mu ndaya. Abahostinga. Akanapfure wakariye. Kuko mukunda hari gutya abahosta bariho hose kirasura nk'ubu ndamutse mfite nk'akabari. Kugira ngo nkwemeze, mu gitondo saa 2 ndaba ndi kwanyuka i Butare. Yaciriritse. Noneho nguye na tuwarete ryemo y'ibiti ndayifotora. Nakuzanira abahosta nshaka mu kabari ka botike. Ahaha. Mukunda hari gutya. Kandi ahari gutya hose haba hibunze gutya. Mukunda ububari bufite gutya n'abakiriya bafite gutya. Ayi, uramutse ubaye nk'umukuru w'abahosta, ni iki wakora wowe, nk'ibintu nka bitatu wakora? Nabategeka kujya mugendana kondomu. Ngo ni umusitari sharangegera. Mobile money isanzwe nkareba amafaranga amajije kugeraho, Icya kabiri. message akaba ari njyewe wa mbere icaho. Ngo ni agaki? Icya kabiri, isuba icya kabiri nababwira ni icya gatatu ahubwo. Icya gatatu. Icya gatatu nabategeka Sibyo kuzabona nshaka se. akazi kanyu. Bakemera ko ari iki? Arizo ari abahosta mukorera Ngo ni umusitari sha. akazi kanyu mu kandi kazi Wowe bawukundira kubera kuri mugufi ureshya nk'icupa, nta n'umusitari ukurimo. Mubeshye ki? Icya mbere ni ukuvuga Umusitari ngo batwara umugore abahoze. Kondomu. Icya kabiri. Ni umusitari batwaye umugore sha, uzi kuri utworeka wijyanye. Icya kabiri, message yose ibagezeho. Wowe warahukanye rata, ariko iriya mbwa barayisize. Nkabategeka kujya mwemera ibyo muri byo. Kuko buriya kiro Wahamagara rwo kwinywera se. Nimba mfite ndi umugore wawe waranshatse mu rugo, sibyo, meze neza, waranshatse. Ngaho genda ujyayo rero. Uri kumva? Karimo karajyana mikoro y'abandi. Akazi k'ijoro. Ukagira ngo ni iyako. Ufite ubushobozi bwo kuba wanshingira ikintu cyo gukora ku manywa, nkabona akazi. Wowe nzakuragiza ingurube. Gomeza urye nabi, nzakuragiza ingurube, nzakuragiza ingurube, muragize ingurube wanyegerawe, ujye ufungurira igipangu. Uba wemeye umugabo uzankora ku itako, ku ibere, uwo nzakubita icupa uba ubyemeye, uba wemeye abo nzatuka, buri kimwe, ibibazo byose by'ijoro bro, nta cyiza kibibamo, byose uba ubyemeye. We mugabo rero ufite umugore ukora ijoro, menya ngo nta mugore ufite, ndabikubwiye. Gusa abakora ijoro bose si bo ndi kuvuga. Hari gukora ijoro ugiye mu bunyerondo, hari gukora ijoro ugiye kuri patrouille uri umumama, ariko abakora Ni umutekano. Yego, ariko Ngo ni umutekano. abakora mu kabari sawa. Yego. Abakora mu kabari bo ni urundi rwego. Abakora mu kabari ubwo. Buriya abahosita bameze nk'abamansuzi, uri kumva? Abahosita bameze nk'abamansuzi. Njye ntabwo njya ntabwo njya imboga. Abahosita bameze nk'abamansuzi. Nuba ufite umugore w'umuhosta, jya umenya ko ari umumansuzi mu kabari. Kandi umumansuzi mu kabari iyo umushaka uramutahana. Umumansuzi ari kuri stage iyo umushaka umushyiraho Atunga umunwa mu mabyi. ukamubyinisha. Umuhosta mu kabari iyo umukeneye wuzuza Kandi inyuma table niba reka ninzakarya. ukora aho ukeneye. Nzabure rero tugukundira yuko ufite utwo rumeze nk'intebe y'igare, nta mugabo ukurimo, nta yaka nunkura kuri telefone ndahita nkomera Yewe ijisho. Mana Kandi urabona ko n'ubundi wowe urwaye, urimo urabyumva, wowe wabandiwe. Urakoze ku busobanuro Kano gace- cyangwa kuri message utambukije cyangwa ku kiganiro cyiza tugiranye Nase nawe. nakubujije gukora. Abantu badukurikiye. Telefone itunzeho. Mwari mukumbuye na Aisha. Dore ndayubitse. Avugisha ukuri. Aisha ni umwe mu bantu bavugisha ukuri, ni umwe mu bantu bavuga Mwaba murimo kubaga ibyo abona expired. uko abibona. Twazanye abantu babasimbura. Cyane. Wowe. Yego. Sha, nta muntu nzevu, nta muntu ugukunda. Yewe nitwa Kiroso. Nta muntu ugukunda n'imbere y'Imana, ubuze ko bagukunda.